Reka mbashimire mbifurize kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe mwe mwese mudahwema kubana n'umuco wacu TV. Kuri kamera murabona muganga Mico myiza. Ngira ngo buri gihe mu makuru yacu tubagezaho muganga Mico myiza n'ibyo avura n'ibikorwa bye. Rero uyu munsi turi kumwe nawe mu kiganiro kugira ngo atumare amatsiko anadusobanurire ku kazi ke k'ubuvuzi kuvura abantu cyane ko ari muganga twabahitiyemo bitewe n'ibikorwa cyangwa umusaruro aha abamugana. Muganga waramutse. Waramutse cyane bwana Mushakamba. Mumeze by'umwihariko umuyobozi mukuru w'umuco wacu TV. Reka tujye tubivuga babimenye. Yego. Ngewe ni Damas Mico myiza. Ndashima Imana ko naramutse amahoro. Ndakeka n'abandi badukurikiye nabo bamerewe neza. Bameze neza, baba batameze neza nabo Imana ibihari. Oya ni Imana yemeye ko tuzajya tubavura kandi tukarabavura mu buryo buri bw'umwimerere ariko bugezweho. Mbuze impamvu bugezweho barabyumva ariyo agiye guhita mvuga. Yego. Bo ngewe rero ndi umuganga ariko by'umwihariko mu buvuzi bita Chinese medicine. Izina ryacu ry'ikigo cy'ubuvuzi kikaba cyitwa Prime Herbal Clinic. Ubundi ijambo habo kugira ngo ryumve, habo bivuga ibintu biva ku herb, ibimera. Yego. Direct abantu babyumva. No kumva clinic ntabwo ari ahandi batera inshinge. Ntabwo ari ahandi bisaba ko umurwayi ajya mu bitaro. Ntabwo dufite laboratoire. Yego. Ubwo nihuse gatoya cyo nshaka kuvuga. Twe turavura ariko tugakoresha uburyo buri naturelle ariko bwavumbuwe n'abashinwa. Yego, bw'umwimerere. Yes, nacyo bita Chinese medicine. Chinese medicine rero no kuvuga ngo abashinwa nibo bavumbuye buri buvuzi bw'umwimerere. Agira amavugo y'amasegonda nk'icumi. Yego. Bagiye banamenya ubundi buvuzi bwacu aho budadukana n'ubwa Kinyarwanda. Ubundi buvuzi bwa Kinyarwanda barabuciye. Ariko ntago baciye uburyo bw'umwimerere bwawo. Baciye ya miti bapakiraga mu macupa. Hari abantu njye numva babimbaza abandi bakavuga ngo bavura nimba ngo ari inyatsi ngo ibirozi n'ibindi, biriya bintu ntabwo mu Rwanda byemewe. Yego. Wenda ufite uwo muntu ubikora wagenda ukamwegera, ariko iyi miti bashyiraho mu macupa bayikuyeho. Banza utubwire aho utandukaniye nabo. Niho ngeze ubwo. Yego. Ndi kubasobanura Chinese medicine. Nari ndimo sinagiye ku ruhande. Chinese medicine rero ni ubuvuzi bukoresha imiti ya kizungu iva mu bimera. Yego. Ariko nibura 90% aba ari ibinini. Nihusiro gatoya no kuvuga ngo urabona nka tungurusumu iravura. Ntabwo tuzayigwa ari tungurusumu nk'iyo mu murima, tuzayigwa ari ibinini. Aloe vera cyangwa igikakarubamba niho bazaprofita bagasanga ari ibinini. Bagasanga dufashe nka tangawize, ni urugero nimba uyikeneye. Dushobora kuyigwa ari nka kofi cyangwa tukayiguha nayo ari nk'ibinini. Bisobanuye ko bafata tangawizi bakayikoramo ibinini. Ni bya bimera bivura, barabihuza bagakuramo doze. Mufite inganda zihariye sese cyangwa sese. Iya, doze na sese ndumva rero. Kandi wenda mvuge nk'akantu gatoya nk'abagabo. Bagiye bambaza ngo imiti yo gutuma imyanya yabo ikora neza. Yego. Uriya ikimera bita maka, nicyo bita tonkati. Maka ni iki mu Kinyarwanda niba bishoboka ko? Nta Kinyarwanda cyacyo mfite nange rwose. Yego. Maka na tonkati. Na tonkati. Ibyo bimera byombi kimwe muri byo. Ukibonye ukanwa n'umushonge wacyo wagira ubushake. Yego. Rero twe tuba dufite ibinini byabyo, ari byo tuba dufite amapudre. Kagaruka ku isukari. Tugira isukari bita stevia, niyo ukunda kuba iri mu makofi yacu. Noneho rero sinzi niba babashe kumva Chinese medicine, ni umwango itandukanye n'ubuvuzi bw'abanyafurika. Bo uzasanga ari imiti ijya kuba nk'iyo muri farumasi uburyo ifunze, ariko ari ibimera. Ibyo binini biva mu bimera. Yego. So ni bya bimera bahuje bakabikoramo ibinini. Aho nizere ko bahumvise. Yego. Ikindi kiyongeraho cyangwa umwihariko ku buvuzi bwacu ni uko tubagira n'inama haza regime. Reka mbite mvuga kuri diabete direct hano. Abantu bazi ko ngo diabete idakira. Mbabwire uburyo tuzayivura ikagera gute igakira. Nta nubwo ntarutse cyane, uranyifite ku mwanya wa mbere. Yego. Nashatse ko tuvuga ku ndwara ho gakeye, ariko tukaba ku ndwara eshatu bakagira icyo bazumvaho cyane ku myanya myibarukiro. Yego. Ku bagabo n'abagore, barimo no kutabyana za ntege nke, ariko na diabete tukayivugaho. Yego. Reka nihute rero tuvuge urugero kuri diabete. Tuzi neza ko diabete mu buryo busanzwe kwa muganga bakubwira ko umurwayi yamaze kuyirwara iramiti itazaba ikimuvuye ngo agere gute akire. Ibyo ni ibintu bihari. Impamvu rero ni uko hari indwara ziri ku isi zivurwa mu buryo bw'umwimerere. Ariko reka mbanze gatoya wenda mbere yuko nanakomeza, hari igihe abantu banegosiye ngo ariko ngo ubundi nibyo ngo ntabwo ari byo. Ubundi ntabwo nta burwayi buri ku isi budakira mu bimera, kereka uburwayi bw'ubukorano. Ntabwo na covid ibimera byarayivuraga, abantu barabizi. Vitamine C mu maronji ntarimo, ntirimo. Indimu. Amagi arimo vitamine C, indimu irimo. Itangawize barabizi ko yabafashaga za team. Yego. No kuvanga rero uburwayi buri ku isi cyane cyane abantu b'abakristo
babantu bumva ijambo ry'Imana bese bari bumva imbaraga z'ibintu Imana yaremye. Ibimera birabivura. Yego. Ariko hakabamo discipline umuco erega n'umuntu usenga burya amenya ko agaciro umubiri Imana yamuhaye ntago wandarika. Katwihute rero. Ubwo cyo nishatse kuvuga kuri diabete. Ubundi diabete ni igiki kugira abita banabyumva. Ndavuga wende z'ubwoko bubiri. Hariyo bita juvenile ni diabete mu bwoko bwa mbere ifasha abantu bari mu myaka y'ubukure kugera ku myaka hafi 35. Kesha bari abajene ni urubyiruko n'abajene n'abantu bakiri bato. Iyo ngiyo iterwa undi muntu iyo bavuze diabete umuntu yumva insuline akongera kumva isukari. Yego. Ni ibintu bibiri bigendana. Kuba wagize isukari nkeya cyangwa nyinshi. Noneho iyo tugeze kuri juvenile ntago ari isukari ni diabete y'ubwoko bwa mbere ifata abantu mu kigero cy'ubukure cy'abajene. Bitewe n'iki se? Bitewe rero nuko umubiri wabo uba ufite intege nkeya zo gukora umusemburo witwa insuline. Insuline rero kugira abantu bayumve niyo twayita blood sugar regulator. Ni nkayo igenzura amasukari mu mubiri. Kuko niyo ifite ubushobozi barayihuta ndi kwihuta kugira ngo tukoreshe nibura 20. Tutarambira n'abantu ariko. Yes, ariko bumva ikintu cy'ingenzi. Yego. Ubitano yashize ndakeka. Birumvikana. None wa musemburo wa insuline niwo utuma isukari yinjira mu maserire mu turemangingo tw'umubiri. Iyo udakora neza isukari iguma mu maraso. Nizere ko byumvise rero. None iyo ubwoko bwa mbere rero iyo wayirwaye kubera ko umuntu ufite ubushobozi bwo gukora ya sukari uriya musemburo wa insuline ntabwo wayikorera icyo gihe bisa ko bagutera inshinge barazi gutera mpaka ku buzima bwawe bwose. Gusa iki hari igihe nawe yubahiriza amarejime akagerageza agakoresha za mbuto amasalade n'ibindi bikamufasha bigatuma agira gute ikiro. Ariko iterwa n'iki rero majorite ntabwo bavuga ikiyitera ariko bishobora guterwa n'intege nke z'umubiri bishobora guterwa no mu muryango n'ubundi isanzwe ihaba mu buryo bwa genetike. Iyo ubwoko bwa kabiri bitandukanira he? Ubwo naho nshaka kukubwira. Ubwoko bwa kabiri bubira ubukora insuline. Iyo ubwa mbere ntabwo iba ikibukora neza. So mbese umuntu ufite intege nkeye. Ariko ubwa kabiri iba iyikora ariko ifite resistance mu mikorere yayo. Mbese ntabwo ibasha gukontrola amasukari ngo yinjize mu maserire. Yego. Kubera inzitizi z'iki z'ibinure byinshi mu maraso. Umuntu bwiwe yakoze excessive yakoze beyond ararenza akosuma ibinyamavuta byinshi yanywe inzoga nyinshi yagize umubyibuho ukabije ngo agira stress ku buryo bw'umuntu nabwo bwawe utabasha gutuma imisemburo ikorwa neza. None bikarangira uriya musemburo utagira ubushobozi bwo gukontrola isukari mu maraso. Nizere ko abantu humvise. Icyo gero birangira isukari ibaye nyinshi mu maraso. Wapima umuntu ukabona afite isukari ariko nta mbaraga afite kubera ko ntiyinjira mu turemangingo. Ariko tukiraho mu buryo bwa metabolisme iyo turi kunywa ibintu tuvuga amasukari ariko iyo atangiye kwinjira mu maraso tubyita glucose. Iyo glucose rero niyo ibasha gutuma umubiri ugira imbaraga niyo ibasha gutuma mu gihe twebwe twariye ibyo turebe tugira umumaro. Tukivuga gatoya rero ikivugira ko warwaye diabete mu bwoko bwa kabiri aho niho ngeze kugira bahasobanukirwe nuko ugira inyota nyinshi. Kugira inyota rero ntabwo tuvuze yuko ari uko uba ufite umwuma ko mutere ushobora kunywa amazi none agacupa ka litiro mililitiro 500 mu kanya nyuma y'isaha ukumva ugize inyota buri kanya ariko impamvu uvuze amazi wanywa isukari kumva urahembutse. Abantu baze kumva cyane iyo uvuga ngo imaze kunywa isukari umva uhembutse kubera ko hari agasukari gake umubiri urubuze guprofita kakinjira mu turemangingo gake ariko amazi iyo kubera ko nta sukari irimo ntabwo urakomeza ugira inyota. Niyo mpamvu n'umuntu urwaye diabete mu mahicya yumva ahembutse. Sasa afite isukari urabufite ukabona ari kuri 300. Ariko yanywa amazi wanywa akandi gasukari gake ukabona arahembutse. Ikibitera nta kindi rero ni ukubera ko we mu mubiri we nta glucose yinjira mu turemangingo ihagije ararya. Ubundi reka nkwerekeye glucose ni nka fuel ni esanse. Aho kugira uze kumva cyane ni nabo banabisobanukirwe. Birya turya n'ibyo tunywa hari agasukari kazavamo kakinjira mu turemangingo niko bita glucose. Iyo glucose niyo ituma tugira imbaraga niyo ituma urya ukumva urahembutse ukumva ugize imbaraga. None abantu iyo bamaze kurwa diabete mu bwoko bwa kabiri uhura n'inzara kubera ko ibyo urya ntabwo isukari irimo ivamo glucose ijya mu mubiri ahubwo yigumira mu maraso bigatuma rusonza buri kanya. Buriya kurya no kugira ngo aboneke agasukari kajya mu gakeye. Iyo mpamvu bahe abakuze yikunda kwibasira abantu bafite umubyibuho ukabije n'ubu imyaka 25 yamufata none bitewe n'umubyibuho afite. Ariko cyane cyane abantu bari mu myaka 40 buryo hari imyaka tugira kubera stress kuri ibibazo binyuranye. Gusa icyo nshaka kuvuga kuri diabete y'ubwoko bwa kabiri babyumve neza iterwa n'ibintu bigera nko muri 5 banabyirinde kudakora siporo. Icya kabiri kurya mu kavuyo urya inyama buri gihe urya amafiriti urya mayoneze cyane urya amandazi cyane unywa amata y'ikivuguto cyane
Mbese ukoresha ibintu bituma umubiri ugira ibinure byinshi. Ngo no kutarira ku gihe ntibirimo. Kwa kundi umuntu arya saa 2 saa 4. Akajagari mu mirire nako karabitera. Ariko umubyibuka bije kurya ibintu by'amavuta menshi, ibinyamasukari byinshi, kunywa inzoga nyinshi, kugira stress nyinshi. Kuhora wicaye umwanya muremure. Ndagira ngo babyirinde. Noneho kugira ngo rero ukemure icyo kibazo ugomba gukora sport cyane. Reka duse nkabihuta na twashatse ko tutajya deep ariko nagira ngo bumve uburyo twavura diabete. Yego. Ariko gatoya reka mbanze nkubaze ngira ngo wenda nabaye nkubisobanukirwaho gatoya akuntu udusobanura ukuntu diabete ishobora kuba hereditaire cyangwa uruhererekane rw'imiryango. Aha, icyo kibazo kabanki gusubiza hakirikare. Mbono kuvuga ngo reka dufate umuryango wa mushakamba. Yego. Ufate no muryango wenda wa boss nikafata urugero no muryango abana barya inyama cyane mayoneze zibazuzuye bombe se mufite umubyubukabije icyo giye muzahirwa rako umubyubukabije icyo ni kimwe cyakabiri ugasanga no muryango utarya imbuto ndukora sport no muryango wa stress sizimo byumva bagira stress nyinshi se urumva ibi bitera harimo n'imibereho y'uwo muryango nizere ko byumvise hari kubaba uwo muryango abantu babo batarize barya imbuto ntibanywa amazi ntibakora sport n'abantu bakunda kunywa inzoga cyane sizi mu byumva n'abantu bakunda amasukari menshi tuvuge no muryango wa pasteur isukari bayimera mu cyayi nka hafi ibiko bitatu sero n'umwana akisaga mwugo buzima ariko wanize icyo bita intege nke z'umubiri ushobora kuvuka mu muryango ufite intege nkeya ugasanga abantu bose barwara igifu mbese iyo ndwara bagendagendamo kubera ko bose bavukana igifu kidafite uturemangingo dufite imbaraga zihagije ngira ngo mbaye nkusubizwaho gatoya kuko nagiye kubaza impamvu usibona usigaye ugera nko mu bitaro ugasanga umwana uturuka mu muryango ukenye kandi ukiri umwana ku myaka 3 ingahe arwaye diabete ya indi yo mu bwoko bwa juvenile iriya yo ni intege nke z'umubiri none reka kugira ngo tuse nkaho tuba tuvuye kuri diabete reka twibande ku zindi ndwara abantu bakunda kwivuza cyane ubona uyu munsi zihangayikishije isi none twihuse gato ndagira ngo mbabwire bya bimenyetso mbabwire ati bana kuri iki kugira bayikire ubundi diabete wayirwaye ugira inyota ikabije nicyo kiba mu bimenyetso bikomeye nari navuze amazi kubera ko amazi urayanywa ukayumva inyota ntishira ariko ubu yakeneye cyane ariko yanywa agasukari gake akumva arahembutse kubera ko haravamo akajya gukoresha mu mubiri yarya mu kanya gasonza kubera ko ibi igirikoze ntago iza kuboneka mu turemagingo ihagije iraguma yose igendera mu maraso itere bya bintu byo kubicece n'ibindi twihuse rero ikindi kushyuha ibirenge cyane abantu bashyuha ibirenge bitonde nijoro bakumvamo umuriro abantu bakunda kubyimba amaguru buriya benshi nabo bafite risike z'uko baba barwaye diabete abantu bakunda kugira ikibazo cy'umutwe kubabara amaso bakagira ibiyeziyezi kureba bakagiramo ibyo bita interferences ntibarebe neza ibishashi noneho rero ikindi twavuga kuri diabete hari abantu bakunda kugira ikibazo cy'umunaniro udafite impamvu ifatika abona bo kenshi bashobora kuba barwara diabete ariko ibi byose bisaba kwisuzumisha ubundi dukangura abantu ku ndwara zitandura cyane ingwa zitandura n'indwara za karande n'ingwa umuntu atanduza abandi ni byiza ko wisuzumisha hakiri kare kuko iyo igufashe ukayimenya byaratinze kenshi itwara ubuzima bwawe ikanakumugaza noneho diabete ntibera mbi isukari yabaye nyinshi mu maraso ni imungu nubango yangiriza imitsi ifumbire ya bagiteri kenshi kurwara diabete impyiko ziba zishobora kurwara kuko ntabwo ziba zifite ubushobozi bwo kuyungura amaraso ya myanda ivamo ariko tuvuge inkari ntabwo zivamo imyanda ntabwo izirankari uba ufite ntabwo isohokamo umwanda wose uri mu maraso ngo ushiremo isukari iyo yabaye nyinshi yangiriza umwijima isukari iyo yabaye nyinshi ushobora kurwara igisebe ntigikire noneho ishobora no gutuma ibice by'umubiri byangirika naho abagabo bayirwaye bo kibibabwira banagira intege nke z'akabariro tunakiri na hano gatoya mbivuzeho bagira n'ikibazo cyo kunyara kenshi noneho rimwe ukaba wanagira ngo ni prostate ukabyitiranya yego abagabo urumva bo intege nke z'akabariro zihita ziboneka bitewe nta yindi mpamvu ibitera kuko nta maraso abahagije mu gitsina prostate ntabwo ibigikora neza impyiko ntizaba zigikora neza ibyo ngibyo birumvikana reka rero tugaruke kuyivura rero diabete iriya miti yo kwa muganga azayikoresha ikarume imuhe ya insuline ku ngufu ariko dufite uburyo twe tuzayimuvura tuzamuha iya miti imiti dukoresha izajya ku mwozi ikorupe bya bisukari ikure antrotsiye none irangiza isa n'ibya bice byangiritse noneho iyo miti dushobora kuyimakanya mu gihe cy'ukwezi n'igice ariko niko ari natirere ari ntabwo ku isoko ari production mikikunda no gufasha umurwayi ukajya usunika ya misi kandi agomba kuyinywa mu gihe ataramenya n'ibi byacu noneho natwe rero ntabwo akizwa n'iyi miti totaruma nandi kubivuga tuzaye mu kwezi n'igice imwoze imusukure isa n'ibya bice byangiritse abona isukari iri kugenda igabanuka turi kugendana kuko tuvuze ngo yanywe kugeza akize yanywa nk'inshuro enye kandi rijya buri ubushobozi yabishoboye arakira ariko hari igihe dusaba adafite ubushobozi tukamuha n'iki na regime ariko n'ubundi regime ni itegeko ko ntabwo nzamuha imiti
akomeza arya inyama, akomeza anywa inzoga, ntibizakunda. Bizasanga nabyo bagize gute ababiretse. Ni ukuvuga rero kugira ngo umuntu akire neza bizasaba uruhare rwe n'urwa muganga. Yeah, discipline. Ubanga izi ndwara zitandura ubundi majority. Imiti iraziva ariko discipline iza ku mwanya wo hejuru. Nizere kubyumva. Ndabyumva. Ubanga sport izazamo ibyo kurya, imbuto, amasalade. Tugira ibyo tumubuza. Tumubwira ati ugomba kureka ifiriti n'inyama. Ijya kubitoki n'imboga. Ujya kubirayi bitogosheje. Yego. Urumva ko n'uruhara azakora. Mu buvuzi bwanyu habamo n'uburyo mukoresha massage. Ku bantu barwaye diyabete bo hari massage bagenerwa cyangwa massage igenerwa abandi. Urabona urwaye diyabete imitsi irangirika. Yego. Gusa iyo turi hano kenshi sinjya avugaho massage kubera ko no hirya no hino barazifite. Oya ariko yenyeneye ko uvuga kuri massage kubera ko massage uyu munsi ziri ahantu hose. Hari aho bakora massage za relax njyewe kubw'amahirwe mbiziho. Habo massage za relax na massage zo kuvura. Massage ubwo zo kuruhura umuntu bisanzwe na massage zo kuvura. Oya nakumvise cyane. Yego. Massage rero ikibazo gihari mu iminsi massage therapeutique zaragabanyutse. Yego. Uzasanga ahantu hamwe namwe mu mavuriro harimo abantu bakora massage ariko batabisobanukiwe. Ugenda urwaye imitsi ariko umuntu hari ntafite ubushobozi bwo gukontrola imitsi yangwa yimase neza. Yego. Uriya mu kirenge umuntu uzi kuhamasa ashobora gukomasa n'iminota 30. Ariko umasa ahantu hamwe ukajya wumva mu mutwe uraruhutse. Yamasaha no kumva ari kubara mu rubavu wenda n'umwijima utameze neza ukaruhuka. Icyo ashaka kuvuga kuri massage therapeutique ho umuntu azakora ku mutsi azana ari gukora. Yego. Numva bitandukanye n'ahandi. Akora mu kirenge avuga ati ndi gukora ahantu biratuma amatwi agira. Biratuma igifu cye gikora neza. Sinzi nimba wumva difference. Ndabyumva. Rero uriya muntu masare wari umuhanga. Iyo massage tuba dufite nuko ibikoze. Itandukanye n'aya massage umuntu aza akagukanda ahantu hose turi kugendana. Nk'umuntu wakoze impanuka. Iriya rero iriya ubundi mu yandi magambo twibuse gatoya ku bijyanye kuri massage. Yego. Massage therapeutique yageneye kuvura uko abantu bazayikora. Ariko bakayikora mu buryo bw'iki bw'ubuvuzi mu buryo bwo gukangura umubiri mu buryo bwo gutuma ibice by'umubiri bigira gute byongera bikaba active. Yego. Byari byarakwamye nko kubya active. Ariko bigakorwa mu buryo bwo gutangiriza umubiri. Iyo ukoresheje massage mu bantu batari professionnel urangirika ahubwo kurushaho. Yego. Reka none umfashe twihute tuvuge ku bijyanye n'imyanya myibarukiro. Yego. Kuko urabizi ko naho ni ahantu bakunda kugira gute. Oya birahangayikishije cyane muri iki gihe. Harimo ikibazo. Kandi ni bimwe mu burwayi bw'ibanga. 80% ntabwo ngiye kukubeshya. Ku bantu cyane cyane badamaga kuri telefone. Bivuza tudahuye. Iki kibazo nicyo tubanza kubavura. Kiba kibabangamiye. Ariko niyo babivuze biba byumvikana. Kubera ko umuntu ashobora kukubwira ati muganga ngiyewe mvura uburwayi bwanjye ndabuzi n'icyabutinda akizi. Nari ikinishije. Ngendera gute mpita mbyumva. Yego. Kwikinisha reka wenda ndaje mvugeho gatoya mukanya noneho ndwara amibe. Amibe ituma umuntu adatera akabariro neza. Noneho reka ngaruke gatoya. Ikintu gituma umuntu agira intege nkeya mu gutera akabariro ni igiki? Kugira ngo mpite nkemura bino bibazo byose baba bafite. Ubundi hari agace tufite bita prostate. Prostate na yegereye uruhago rw'inkari. Noneho iyo idakora neza habonekaho ikibazo cyo kubura amatembabuzi atunga intanga. Ngo prostate kugira ngo yumve ni agace kegereye uruhago rw'inkari hagati yaho haba harimo imiyoboro y'inkari. Noneho iyo idakora neza tubura aya matembabuzi. Ayo matembabuzi prostate irekura niyo arimo imyunyungugu, niyo arimo amavitamine, niyo arimo intungamubiri zikuza intanga. None ari amatembabuzi prostate ikora niyo irekura akajya gukura intanga, reka bivuge mu Kinyarwanda muri testicle cyangwa mu mabyi cyangwa mu dusabo kugira babyumve. Noneho niyo agenda akazikuramo. Noneho yamara kuzikuramo bikihuza, ayo matembabuzi ni nk'ifumbire, haba arimo ya myunyungugu, arimo imisemburo, mbese arimo ibintu byose bikuza intanga. Noneho akazinjiza mu dufuka intanga zikuriramo. Noneho gukura kw'intanga rero ayo matembabuzi iyo yihuje n'intanga nibyo bita amasohoro. Ababyumve noneho rero aka ni nabyo bavuga ngo prostate ni agasabo k'iki k'amasohoro. Oya n'agasabo k'amasohoro. Nibyo kuko amasohoro niyo arimo intanga turi kugendana. Noneho reka mbiveho inyuma rero. Noneho ziriya ntanga nizo iyo zihagije uko zikura neza ubwinshi bwazo bukaboneka nibyo bituma umuntu agira gute agira ubushake buhagije, nibyo bituma yabyara, nibyo bituma atacika intege, nibyo bituma agira. Mbese prostate ifite uruhare ruhagije, niyo ifite uruhare rwo gukuza intanga. Ziriya ntanga uko zikura neza nibyo bituma zijya n'umuvuduko uhagije umugabo akaba yabyara. Noneho mu ntanga niho hari imisemburo cyane cyane nka testosterone ikorerwa mu ntanga, niyo ituma umugabo agira ubushake. Ubwo rero nizere kumwumvisha uburyo tubavura. Niyo mpamvu turi kubavura dufite imiti yongera iriya myunyungugu n'amaproteyine
urugero nka kafezi zinc tukagira mu multivitamine yabugenewe none kugira ngo umubiri ubone bya bintu ukeneye na prostate rero mu byo igenda ikura mu mubiri ibonamo izo ntunga ntanga nizera ko bari kubyumva rero bari kubyumva ntabwo wenda turi butinde reka vuge gato ko uvura buri ntuza reka soze gato kuri prostate koko prostate yica abagabo shora kuvuga nka bivuga mu buryo bwo gutera kabara rwose bivuge noho no mu buryo bwo burwaye no kuvuga ngo rero umugabo we yadatera kabara biba byagenze gute soate arije barikinishijeho prostate ikabikora amatemba guza ameze nk'amazi ujye ubona amata yacitse cyangwa umuto w'ibitoki wagize none icyo gihe yagiye guha n'umugore bita byiruka none n'igihe umuvuduko muke wo gukora ayo masohoro ugasanga mu masaha 5 nibwo yongera kugira intanga zihagije cyangwa amasohoro yatuma agira ubushake turavura ibyo bicaro bikagira umuvuduko uhagije wo gukora izo ntanga zigakura neza n'amasohoro akaba ahagije none ngaruka inyuma rero prostate yangiritse irabyimbiga sikama imiyoboro y'inkari kunyara bikaba ikibazo hari n'abanyara amaraso hari abagira ikibazo cyo kunyara byanga bakaba isonde yica impyiko yica uruhago none nshatse kugaruka inyuma gato rero ibintu bituma umugabo atagira ubushake neza ni ibintu bigira muri bitanu harimo kuba prostate idakora neza harimo kuba yararwaye amibe kuko umugabo yarwaye amibe yangiriza umugongo ikagera kuri gatarwa rurenda rwo mu masohoro aho baraze kuhumva impyiko iyo zidakora neza itembera ry'amaraso hari abantu bafite ibibazo by'umuvuduko w'amaraso diyabete n'imitsi n'ibibazo byo mu bwonko ibyo byose byatuma umugabo acika intege icyo nshaka kuvuga rero iyo tugiye kuvura bari abantu habaho kumuganiriza tukamugira inama ntabwo imiti tuba hari imwe ushobora kumuha nka kopi vitamine cyangwa hariyo imiti twa kawaviti za rivayivu za vikipawa tufite imiti inyuranye agakira ariko tubiterwa n'uburyo twamuvuye hari n'igihe abarwaye amayinfegisiyo hari imiti tumuha y'amayinfegisiyo iri na tirere cyangwa tukanamutegeka kujya kwa muganga akagira imiti agurayo urumva uko tukivura twagikemuye tuvuza abagabo ariko ntabwo tuvuza abagore wenda ubutaha tuzavuga ku bagore cyane ko iminota nayo iri kwihuta gatoya ndashaka mukanya uzo gukomoza ku zindi ndwara zitandukanye ngenda mvuga muvura uzivugaho niyo wazivuga mu mazina ariko noneho tuze kuza no mu bibazo by'amatsiko abantu bamwe baribaza se uyu muganga ubuvuzi ubundi buremewe mu Rwanda abandi bati Yesu uyu muganga ko twumvishe ngo buvuzi kubwamamaza n'ibyemewe bimeze bite kuki uyu nguyu wegira ese ntaho yica amategeko y'u Rwanda icyo kibazo kidacyumva ese nanone ikindi kibazo abantu bari kuriye tuvuga yuko bageraho ukabavura ugafashanya nabo ubageraho ute bigenda bite bagerwaho n'imiti gute ndumva ibyo bibazo by'amatsiko twabajijwe n'abantu benshi ikibazo ubajije ni cyiza cyane kandi ni ingirakamaro iyo tuba tutakivuze yari kuba ari ikosa rikomeye bo hano ngiye ku urafasha ko urayivuga kuko turafite tujya tubereka bisanzwe turongera tubikora mu kiganiro uraza kureba nkano nk'iki cyangwa cya Rwanda FDA of exportation uraza kukibaha uraza kukigaragaza kaze ndebe hano niba bakibona hano nsa n'ukigaragaza gutyo kuri kamera ariko turaza kukibereka turakibereka neza ariko mugihe ndi kugira ibyo asobanura na checkinga nk'uyu n'umukiriya twohereje imiti uraza kubona hejuru adresse za FDA hepfo urabona amazina yiwe reka wenda turaza kukigarukaho nyuma turi kuvuga ibijyanye n'uburyo imiti ijya hanze ariko wenda hagati aha ngaha hari nk'igihe umuntu aza mu kiganiro akarambirwa atarabona na adresse bibuke ko ngewe umuntu ankeneye hari inkuza agahita agenderamo kano kanya ni ka kamenyetso ko guteranya 250972095076 iyo ari mu gihugu imbere ni 0782995076 kugira ngo abo hanze barabisobanukiwe kandi muri iki kiganiro hasi barabona nimero za telefoni biroroshye cyane kugira ngo yorohere buri wese kuzibona reka rero tuvuge ku bundi burwayi gatoya ariko icyo ushaka kuvuga ko tuvuge ku byangombwa abantu byumve nta imiti kubera ko ino miti ikorerwa mu nganda zifite ubushobozi zujuje ubuziranenge ni ukuvuga ngo rero tuba dufite ibyangombwa bya FDA bya farumasi reka tubyite farumasi y'imiti yacu hari icyangombwa generale cy'imiti kugira ngo mu gihugu ibicuruzwa noneho niyo igiye kwambuka igihugu mu buryo bwa exportation ifite icyangombwa cya FDA exportation license ariko icyo ngicyo kikaba kigenewe umukiriya njye nabibabwira bajya tujye kumwohereza imiti arakishyura tugikira muri coste kuko kirishyurwa reka rero nihute gatoya tuvuge ku burwayi bumwe bunyuranye tuvuge hepatite ahubwo ko mutari mwambaje hepatite bakunda kuyitubaza cyane hepatite rero ni uburwayi bw'umwijima ariko bwo mu bwoko bw'amavirusi tukaba wenda ngarutse inyuma gatoya tugira umwijima uri alcoholique and fatty liver bo tukagira za cirrhose tukagira ubwo bwose ni uburwayi bw'umwijima ariko buravurwa bugakira cyane cyane nka hepatite se kwa muganga hari imiti
Hepatite A kenshi nisuka irayikiza niyo urya imbuto irikiza kuko ituruka ku mwanda w'ibyo turya ibyo tunywa ariko hepatite B yo ikaba ari ikabibangamye cyane ubundi hepatite B ni murumuna wa sida niko tujya tubyita ni murumuna wa HIV AIDS yandurira mu maraso nuvuga ngo iyo uhuje umuntu amaraso ashobora gutera sida cyataye gutera gutera iki hepatite aho barabyumva ikindi twibuse gatoya kuri hepatite cyo nshaka kuvuga bo ntago ruko kwa muganga wenda atari gukorwa imiti ishobora kuzagira igikayivura ariko kugeza ubu ngubu hepatite B ivurwa mu buryo buri naturere kandi amahirwe bagira ni mu miti dufite niyo ishobora kugira gute kuyibavura igakira irahari imiti ngo ntago navugaho byinshi kuko imiti yo irahari yabayinyweye neza barakira icyo tuba dusabwa ngo ni ukumenya sharije virale umurwayi afite tukamenya mbese aho ageze n'uburwayi aho uburwayi bwe bugeze bo ngarutse inyuma ku kindi kintu twavuga rero kindi mushakamba urihangana amibe iri mu bintu bitera indwara nyinshi dufite muri iyi minsi amibe ikintu nayivugaho gatoya hari amibe mu bwoko bwa Entamoeba histolytica iyo amibe iyo wayirwaye niyo amibe ikomeye niyo amibe iri ku rwego rurenze ifite ubukana kurusha izindi amibe zose noneho amibe nicyo ushaka kwivugaho iyo ukitangira kuyirwara ugira isesemi kwituma bikagenda nabi kugugara mu nda ukagira umunabi ariko ibyo ngibyo ukumva ntabwo bigize gute bikubangamye cyane kugira ngo ni ibintu bisanzwe noneho uko ureka kuyivuza hakiri kare rero biteza ikibazo ariko tukagaruka amibe ubundi yandura gute ubundi amibe yigabanya mu buryo bubiri turi kugendana ikabyara bya byana byayo noneho rero mu gihe etape ya mbere nyivuze hari ibyana bya amibe biri gukura bitarajya mu bikono ariko ibyo mvuga amibe ni nk'amavuta ni nk'uko wasiga amavuta ku kirahure ntabwo ibigaragara kuko ni urugingo rumwe igira agaserire kamwe ntabwo wayibona ni ikintu uzabona gukoresha mikorosikope ntabwo ari ikintu wapfa kubona mu buryo busanzwe atari muri laboratwari noneho rero iyo umuntu ari wa muntu ugiye kuri toilette iyo yitumye zirya zitarajya mu bikono zihita zipfa hari izindi rero ziba zarabaye ibigugu turi kugendana zamaze kujya mu bikono ujya ubona ikinyamujongo ziriya rero ntabwo zipfa iyo yitumye hanze n'amezi atatu cyangwa ane yashira noneho rero uburyo byandura uriya muntu wagiye kuri toilette ashobora gukora ahantu ashobora kuba atakarabye neza fata nk'urugero muri toilette hari itara hari switch ihandaho kuri zimeze inteributeri yakozeho nawe ukozeho ntukarabye ushobora kwikora ku munwa mu buryo butunguranye diregite mu kanya ukarya nawe uhita uyinjiza babyumvira uburyo bashobora kwandura niyo mpamvu abantu bumva ko muri resitora hava amibe cyane nawe urabyumva cyane isuku y'ibyombo biri hasi rwose tubivuge gutyo kandi ibyombo byakoreshejwe nijoro iyo mu gitondo bitakorewe isuku iyo bidakorewe isuku iryo joro bya mavuta ariho yose biba byamaze kuba iki biba byamaze kuba amibe haba ariho amibe nyinshi cyane wagasimba kitwa inyenzi ngo kakwirakwiza amibe cyane ntabwo nagira icyo mbivugaho ndi kumva byaba bibaye bishya ndi kuvuga uburyo gusa umuntu yayikoraho agakora kuri cya gikono kuko nicyo gitinda gupfa noneho amibe rero kanyivugeho gatoya hari zimwe mu ndwara turi kuvura ziterwa na amibe amibe iyo yamaze kukurenga ndakeka turi no hafi kujya gusoza kugira batazakurambirwa cyane ni ukuvuga ngo amibe yamaze kukurenga yangiriza amara cyane bakubwira ko arandi tubora amara n'igihe amara abura noneho amibe ikindi igendagenda mu maraso ikaba yateza ibibyimba mu mwijima hari igihe uzumva umuntu wo mu cyaro ngo yarwaye ikibyimba mu mwijima yarwaye ikibyimba mu bwonko byatewe n'iki amibe irabitera ibyo bintu ariko simvuze tutanuma ko abantu barwaye ibibyimba mu bwonko byo mu mutwe cyangwa mu mwijima kuri amibe bitera tugaruke ku bihaha uyu muntu agira agakora ka buri kanya bamubwira ati ako siya bari amibe baraga abaturage nabo bazi indwara nuko badaba bafite ubusobanuro buri siyanifika iyi ntambwe y'abarwaye amibe hari ikibyimba hari ikirundo cy'amashyira ziteza mu bihaha no mu mwijima ikiro giteza iyo ugifite iyo watangiye kugira icyo kibazo mu bihaha urakora bidashira gufurutwa icyo kibazo sinzi wenda nuko utari wabiteguye kuri kubimbaza impamvu bafurutwa baba bafite uburozi mu maraso bwa amibe none ikangiriza uruhu rugira ubudahangarwa buri hasi burya buke cyane niyo umuntu urwaye sida burya ahita agira ibimenyetso by'uruhu diyabete yangiriza uruhu sinzi nimba aho hantu humva hakaba n'izindi ndwara z'uruhu zitandukanye umuntu urwaye amibe ukabona umuntu ararakaye kandi nta kibazo afite kubera ko yamaze kujya muri uriya ruhindanye isura yiwe kakanyamuneza kakamukuramo amibe rero ni mbi kuko amibe impamvu nyivuze urumva ishobora gutera umwijima amibe yangiriza ibihaha yangiriza ibice by'ubwonko amara urabizi ni ikibazo gikomeye cyane amibe itera hemoroyide izo ni indwara zikakabije abantu bicara bazimbaza cyane amibe umugabo azagenda agira uburemba kubera amibe baravangira mu kuntu yangiriza urutirigongo ikunda ibintu birenduka bimeze
nk'amavuta ijya mu mugongo ikarigata rwa rurenda ikajya muri prostate urumva ko yagutera niki na prostate sinzi aho niba abantu bahumva harumvikana rero mujye muduhamagara tubavura bibi miti turayifite dufite ibintu bya tungurusumu dufite aloe vera dufite izo bita proyeresi bizoza mara za gano chocolate dufite ibintu binyuranye bivura mibi gakira abantu jo batazabura ubuzima baziza mibi noneho dufata urugero nubwo turi mu Rwanda n'abari hanze babaye muri Afrika abantu benshi batunze inka banywe matadatetse abantu barire muri restaurant amibi ro kugira ngo ibure umuntu biragoye tugarukiye komiti yo kwa muganga imiti myinshi yo kwa muganga iyo bari kuyinywa ntago ikoramo amibi babimenye ntago mbeshye iragenda ikaba yihishe ko naho ba ordone mu mezi nk'atatu cyangwa atandatu kongera kukayimo ariko twebwe uyuje tushora kukuvurika gushiramo nibyo bisigazwa bikagushiramo byose ubonda y'urwaye no wongeye kwiyandarika ikindi ngiye gusorezaho rero kimwe hari ikibazo kijyanye na infertility mbo infertility no ubundi mu yandi magambo no bugumba cyakutabyara yego kutabyara negeze vuga umugabo ashobora kuba afite ikibazo cy'intanga nkeya niyo bita sperm count niyo bita sperm motility rate umubare w'umuvuduko w'intanga n'ubuzima bw'intanga mu rufuroje yazo ibyo bintu rero mu miti tugira irabivura negeze mbivuga kandi kuva kare ku bijyanye no gutera kabariro ariko muri iyi niko yo tuvuga ikintu twibagirwe jenda yego buri abadamu nabo bafite ibazo niyo dukomoka afite ibibazo by'ibyimba ibindi Madarov Nations nabara naba nibo babyeyi bise nibo twaturutseho kandi baranavunika cyane baravunika mu cyo nari nshaka kuvuga ku badamu kugira ngo soze abadamu bakunda kwibasirwa na infection kurusha abagabo kubera amatoilette anyuranye aha ndashishikariza abadamu rero toilette bajye bamenya kuzikontrola ntibakajye bazicaraho cyane nimba ari gusoba byitondere icyo ni kimwe ikindi dufite udusabune bakara batuvura twa infection twa trichomonas vaginalis turi kubinjira kirikare kuko nitwa tuzamuka ariko reka manza mvugiye gato kuri trichomonas kuko trichomonas nabo barayirwara kandi namaze kubigenzura abagabo benshi barwara prostate kubera trichomonas iyo umugabo arwaye trichomonas agera gasonga kubita gato mu muyoboro w'inkari ariko ku gice cyo hejuru ku mutwe wa peni cyangwa w'igitsina none urimo yanahakanda kumva arababara kandi igihe hashobora gusohoka ibintu biri nk'amasohoro uwo mugabo arwaye trichomonas yakomeje kubireka acika intege ariko mu zabukuru cyangwa mu myaka iri imbere aka nabyo bimuvira ku burwayi bw'iki bwa prostate nizere ko abantu humva acika intege ariko je bikamuviramo prostate kandi prostate yitavuwe neza ivamo kanseri none ku bagore rero umugore yarwaye trichomonas agira ikibazo cyo kwishima mu gitsina ubundi babyita inflammation of vaginas ubu vagina sorry ahita agira muduheri tutagaragara cyane ariko akajya yakishima none ibyo ngibyo byatuma yandura sida byoroshye n'izindi ndwara zitandukanye kimwe no ku muntu no ku mugabo kubera ko araba bimeze nk'ufite mudusebe mu mutwe w'igitsina trichomonas bahivuze cyane nimbi ngiyarajya nica na coronalize nkareba ngasanga trichomonas umuntu yirwaye kwandura hepatite bizoroha kwandura HIV bizoroha buri ushora guhura n'umugore umugabo agahura n'umugore cyangwa umugore agahura n'umugabo ntiyandure kubera ko nta infection afite rero bajya hirya ku masandre do sande ku maclinique ku bigo bitandukanye bikora ubuvuzi bipimisha hakiri kare kuko umugore we urwaye trichomonas n'ubwo ruzasenyuka azabura ubushake azajya agira bira bintu bikuruka muri sexe impumuro mbi kwishima kutarangiza kubabara mu kiziba kinda ibyo bintu urumva bizamukurura ikibazo mu rugo tugaruke gatoye mihanga iva kuri gahunda bishobora kumutera kanseri y'inkondo y'umura ko zira infection zizazamuka zijya ku nkondo y'umura colorectalis ziyangirize ejo yanajya saminda zikavamo ikindi umugore yayirwaye kusama biragorana kuko intanga zijyamo ubushari bari bwinshi zigapfa izishobora kuvamo ibibyimbo ni nk'uruhumbu ubundi ama infection ni nk'uruhumbu umugese bigenda bizamuka nibyo biteza ibibyimba aniki biteze kwirema kutundi turemanye kudasanzwe inyuma y'ababyeyi bikaba byatumanya ababyeyi yanavamo aho twa tugeze mu byo bita endometriosis none n'imiyoboro ntago ishobora kwangirika ariko tugaruke gato abagore bafite ibindi bibazo byinshi abagore babyarana hari igihe batozwamo imbere iyo bajya mu mihango hari imyanda ibasigaramo hari n'iginda zikuramo niya kula sexe hari igihe hagishobora kugira ibintu bimusigaramo ku nkondo y'umura urumva ko abagore bakiri antorotsiye nyinshi dufite imitere ijya koza mu mwiramyanya ikabavura zira infection iri ikabakuramo n'isuku none kuringanira ku imisemburo ni ngombwa hari igihe utabyara kubera amagi adakura neza nk'umusemburo wa gonadotropine ukuza amagi ostrogen na progesterone zigomba kuba ziringaniye tuba dufite imiti ikora ibyo bintu none hari igihe umugore avuga ati ko ndagira ubushake n'ayo ma infection tuzavura niyo miti ikangura umubiri ariko nizere ko babyumva hari koza ya matorombe hari kuba imiti kuza amagi hari kukangura imisemburo ubwo rero nizere ko umugore wabura urubyaro yakurikiye iki kiganiro yaba ari amakuru wenda atabonye cyangwa n'uwayumvishe ntayo amuhe
Ni wacu sivingira ngo twabahitiyemo amahitamo mazima muganga Mico myiza ariko abantu benshi bakunda kwibaza bati se izo miti yanyu ntagaruka ishobora kugira ku mubiri w'umuntu cyangwa se mu bundi buryo urakoze cyane abari naho dusoreza kuko amasaha yagiye yari ka tunabasoze kubera ko n'ubutaha tuzagaruka tuzagaruka tunadetaye noneho tuganire ku ndwara indwara ku ndwara yagiye ntago bazamvura ntibazamvura rwose ko turi mu Rwanda reka twihute icyo twavuga negeze mbabwira dusubire mu buryo bw'umwimerere ubundi imana yaremye ibintu yaremye abantu barema nibibavura ubundi mu mashyamba ubona mu mirima hirya no hino birabihuru magarambe ni wogeza nsetsa ngo imana yaremye umuntu muremera n'igihuru cye ubwo n'abantu bakuru barabyumva icyo navuga ibimera biravura uburwayi bwose kandi ni natirere ntabumara bubasigamo wewe ndi kimenya ahubwo umenye umwanya wo kugifata nabwo nturenza urugero buranga ibinyomoro ni byiza biduha amaraso birimo fere nyinshi ariko nabwo ntabwo uzajya kurya ibinyomoro 10 ariko warya ibinyomoro 2 cyangwa 3 imineke uramutse uri iseri uri imineke 10 ntabwo yakugwa neza ry'umwe niyo mpamvu banakeneye ubujyanama ngiye ngo njye nkunda kubabwira wenda reka ngaruke gato iyi miti yacu bundi tuyita imiti nyunganamirire cyangwa inyunganamirire cyangwa full supplement ibi ntabwo bikeneye ngo nuko wamaze kuremba duhamagara hakirikare ahubwo ngiye tuganire numva uko umerewe ngiye ngira ibyo nkwandikira ubikoresha hakirikare wirinde prostate wirinde umuvuduko ukoresha ibyoza amaraso ukunda kuba wicaye ukeneye ibintu byongera ururenda mu magufa ahubwo nk'amagufa ntabwo twanayavuzeho tuzayavugaho ubutaha ukeneye ibyongera imisokororo ushobora kuba utarya inyama ukeneye amagi ukeneye ibishyimbo ukeneye soya ariko hari igihe warwaye ukeneye ko tuguha ibyo winjiza mu mubiri binaterere bikabiguha rero babikeneye hakirikare batararwara dukurikije ibyo uvuze ntangaruka ni natirere rwose buriya n'inyama uriya akanyama kamwe gafite wenda portion runaka byose biterwa na quantity wafashe Mico reka hari tuberekere hano tube tusubikiye ahangaha tuzongera dusubukure nibyo rwose byaje n'ubusanzwe umunyarwanda aravuga ngo amagambo ararekwa ntashira n'ubutaha tuzongera n'ubutaha twongere ariko dushishikariza abadukurikiye gutanga ibitekerezo byabo bakatubwira uko bumvise ikiganiro ndetse nimero ya telefone yo barayibona kandi buri gihe no mu kiganiro barayibona bazahora bayibona aho biroroshye ntibagatinye kuguhamagara icyo nasorezaho hari ariko bazananshimire cyane nanjye n'ikintu natekereje kizanantwara imbaraga ubu twamaze gushyiraho agacano ntabwo ari cano ya publicite yo kwamamaza ni cano yiswe prime nazi ko bijya kure ya prime habo clinic none nayo ni prime life prime life hari abantu wenda kubyandika byaza kubagura prime life iyo cano ikintu imaze ntabwo nkeneye ko aringe bazajya bahora babona ushobora kugenda ngafata nk'umuganga akababwira ku by'amaso ku buryo burambuye cyangwa umuntu wavuye cyangwa nkajya tukashyiraho umuntu utanga ubuhamya kuko nkawe urumva uri umunyamakuru ribize kugufata nk'ubwo ngo tugira hirya mu kiganiro twebwe cyangwa se mu makuru ntabwo dutanga umwanya uhagije kuko abantu bakeneye kumva n'ibindi ariko hakibakeneye aho basobanukirwa byinshi detaye ushobora kuzana nk'umuganga n'urugero imvuza amaso ku buryo bworoshye ariko nyine navuga kuri diyabete kare diyabete nayo yangiriza amaso none uri ashobora kuba arwaye amaso umuganga azavuga uburwayi bw'amaso noneho njyewe nze mu mwanya w'imiti yacu bwa buvuzi nze mubwire karoti igitunguru salade ya karoti n'igitunguru n'amashu mubwire na puwavuro ashyiraho mumwibutse ko vinegar atari nziza abe yakoresha irayo noneho mbihurize n'indi miti tugira nka za beta karotene iwacu dufite mubwire za spirulina ahita yumva uburyo tuzamuvura ariko n'ubuvuzi bwo kwa muganga agira uburyo abwumvaho none yumve n'amaso icyari cyo icyo nibyo bigano bizajya bica kuri iyo cano bivuga ngo iyo cano hazajya hacaho ikigano ku burwayi ku buryo burambuye abyumve neza tumuhe na regime uri hano ntabwo byakunda kuvura umuntu na regime n'imiti tubivugeho ariko mu ncamake iyo cano bazayikunda mu bindi biganiro tuzajya tugenda tubibaha kandi tubabwira naho bajya gusanga detaye yabyo cyangwa se uburyo burambuye ubwo rero ariko uze kwibuka urangira abantu i Rubavu aho Prime Herbal Clinic ikorera kugira ngo abari i Rubavu bayahasohokeye cyangwa ari kuhatemberera hagera n'abasuhuza reka mbasobanurire hari umuhanda bawita ngo ni uw'amadepfo yego ariko usanga ufite ibice bibiri hariho kuri petite no munsi yahoze gare hariho na veni ijya kuri yerika ariko muri ushobora kuba udaheruka i Rubavu i Rubavu hari imihanda ijya kuba nk'i Kigali ni ukuvuga ngo i Rubavu nta mihanda y'amabuye ikihaba harimo n'indi mihanda myinshi baremye
rero ku bantu bari hanze y'urwanda cyangwa nabandi bari hiri mu bindi bice byo mu Rwanda hari umuhanda aho zari wamabuye amakoro amabuye gutya kasagase munsi yaho zegare haraga hano manuka kare ahahoze banke populaire n'eso n'ubundi racyahari iyo manutsuge tugira ku muhanda w'amadepo cyangwa ugaturuka ruguru aho ngo bajya bita kwa papa Jafari ukimanuka etage ubona ndende bo ntaga ruko hataka ariko nyibona niyo ndende ko mu muhanda w'amadepo oya nta kibazo papa kuba yayibona kayimenya ko uzanye ibyo nuko wamurangira akimanuka rwo gatoya mu gice cyo hepfo yako karobine cyangwa amanutse hakoze gara ariko hakurya populaire ubita kwa kanavira kamanuka hararite ni nayo hari imwe icyapa cya parikingi hariyo etage munsi ari farumasi hejo ari ivuro no dukorera naho ngahita habona ni icyapa kiro prime abo clinic na n'ijambo Chinese medicine none cyo nshaka gusorezaho rero hari ikindi kintu buriya tujya tuvuga ibintu urumva babakeneye service zacu ubu twamaze kohereza abantu cyane cyane nk'umuntu uri muri USA ashobora hari igihe umubwira ngo ishyura imiti ariko ntagire icyizere mbafite umuntu uri USA ashobora no kwishyura imiti noneho ngiye tugahana imisi bizamugeraho cyangwa ashaka kohereza amafaranga mu Rwanda ibyo byose biroroha noneho ikindi ushaka kuvuga bari abantu bari za Australia Canada na USA na no mu bindi bihugu byo muri Afurika no muri Europe tibakaje bagira ikibazo cy'imiti ubundi ari abantu batasobanukirwa serivisi y'iposita na DHL izina ni serivisi z'ubwikorezi bw'indege zigeze ibintu hose ku isi rwose we ntagire ikibazo imiti yacu izamugeraho ifite ibyangombwa bya FDA byemera gucuruzwa mu gihugu imbere na FDA exportation bituma isoko kandi n'ubundi turuka murazi ibira bigo bikora iyi miti byuje ubuziranenge oya cyo nababwiraho nange mbabari impungenge ngabikoresha cyananjye umuntu akanyoherereza cyananjye nkaboherereza abantu bitewe n'ibyo turi kuvugana abantu mu famiye n'abandi iposto ubundi ibyumweru bibiri bibari kugezeho DHL ni iminsi itatu noneho rero icyo nasorezaho kindi abantu nibamenye neza ko njenge nkunda kukivuga nibabanza bajya bisuzumisha indwara ahantu hanyuranye mu bitaro mu maklinika ahantu hanyuranye noneho babe bazi bwa burwayi bwabo niturangiza njye mpamagare nimba nabo bashe ari n'abantu bazi kwisuzuma mbwire nimba umwanya tuvugana kandi nimba buri muganga guhamagaye cyangwa muhanya umwanya gerageza nyine umwanya mu buhane ntukabibize ku muntu ugiye kukuvura hari igihe njye mbibona cyane cyane ku bantu bo hanze tukavugana kandi ararwaye mu kanya ndagiye cyangwa najya akampamagara nka saa cyenda z'ijoro zirasa ntabwo nabandi kuboneka hari ubundi buryo nshaka ako kandi impamvu nkavuze hari ukuntu ujya muri Google ukandika ngo time in Rwanda agahita abona amasaha dufite akabona nimba ari saa sita nimba ari saa munani nimba ari saa cyenda none tukabasha kuvugana noneho ikindi nasorezaho na umuntu wese uduhamagaye azanaduhamagara rimwe tumuhe n'inama ntabwo uzaduhamagara gusa ushaka imiti nimba ushaka umuti ushaka n'ubujyanama ibyo byose tuzatubigufasha Bwana Maurice ndabashimiye ubuyobozi bwa bw'umuco wacu TV ndabakunda cyane ariko hari n'umugabo umwe witwa Noel wo muri Canada ari mu bantu banganye ashaka ubujyanama n'amakuru ku miti yacu ariko abwira ati ariko wenda buretse no kuri Bingo no ku muco wacu TV turakurikirana muzajyeyo kandi aranakwemera cyane ndamushimiye cyane Bwana Noel ahari ubuganiza rwose turabona ariko kubwira mu bantu batumye duhura cyane urakoze cyane barumva ko abantu baragushima Imana rero ikomeze kudufasha abantu bacu bagira ubuzima bwiza ndahari ni nimero yanjye ni imwe amazina ni Damas Imico Myiza barayibona hasi na gasaraba cyangwa akamenyetso ko guteranya 250 7895 0975 76 urakoze cyane muganga Damas kuduha umwanya ikintu nibagiye muri weekend i Kigali kuwa gatandatu no ku cyumweru bandi i Kigali bandi i Kigali ntago bazajya bambura hari abantu bakeneye ko bavurwa turi kumwe noneho abandi no kwamenya kuwa gatanu i Rubavu kandi n'iki kiganiro ngiye gushyiramo imbaraga namwe mumufashe nibura tujye tugira basibire bireke kuba buri cyumweru ariko ntitukabura ibiganiro bitatu mu kwezi ndumva ari ibyo murakoze cyane byiza cyane ngira ngo ugerageje kugabanyaho kuba kumara amatsiko y'ibibazo bibazaga kuri muganga duhora tubasobanurira tubashishikariza kugana buri gihe mu makuru yacu no mu biganiro byacu bya buri munsi reka dushimire Driver Hotel Rwamagana yaduhaye aho tukuganira yaduhaye urubuga turayishimiye cyane wowe ukurikira umuco wacu TV amanywa na nijoro turagushimiye cyane muganga wakoze cyane warakoze cyane kutubonera umwanya nge nari umushakamba iri umuco wacu TV na ni ikiganiro dukoze ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 Imana ibahe umugisha mwakoze cyane bagira ubuzima buzira umuze yego ubundi
nkunda kuvuga ngo roho nzima mu mubiri muzima. Ya turinda n'uwo Imana yaduhaye tuyiteho tuyiteho rwose. Urakoze cyane, weekend nziza, icyumweru cyiza. Murakoze cyane, amahoro.